Za uyu munsi waramukiye ku rukiko rw'ibanze rwa Gasabo waruje gukurikira ibijyanye n'urubanza rwa Yongwe. Eh ni ahandi rusibaho ruzanyura to. Urubanza rwa Apotre Yongwe uko abantu bagenda barutekereza cyangwa nuko barufata mu buryo bugize. Siko biri. Birababaje kandi biteye isoni n'agahinda. Ku bantu abantu barabizi yuko usanzwe uri umunyamakuru ukorana na Jean Paul Nkundineza n'umunyamakuru mukora mu kigo kimwe n'umunyamakuru musanzwe mukorana kugeza kuri ubu ngubu. Uyu ni umunsi ubwo wa kabiri yitabye urwego rw'ubugenzacyaha RIB wakiriye gute itabwa muri yombi ry'umunyamakuru mugenzi wawe ndetse munahuriye mu kigo kimwe nyine nararize cyane nararize rwose kandi n'ukuri guhari Kasi epizo niko nitwa reka nizere ko umeze neza cyane uko kibiganiro bya Max TV umunsi ku munsi nizere ko uri amahoro turi mu gitondo cyo ku itariki 18 ukwezi n'ukwa 10/2023 turi ku isaha ya saa 4 n'iminota 20 za mu gitondo ku isaha ya saa 2 n'iminota 30 twari turi mu karere ka Gasabo ahantu hazwi nka Kibagabaga ni nyuma gato y'ibitaro bya Kibagabaga ku rukiko rw'ibanze rwa Gasabo naho byari biteganyijwe yuko Harimana Joseph uzwi nka Yongwe yagombaga kwitaba urukiko agatangira kuburana ku minsi 30 cyangwa se kwifungwa n'ifungurwa ku minsi 30 nk'uko itegeko ribiteganya bitandukanye no kuvuga yuko yaba yaje kuburana mu mizi Harimana Joseph abari bamenye nka Apotre Yongwe yafashwe ubwo yarari mu kiganiro kuri televiziyo ku gisozi ubwo ubugenza cyaha bwamugeragaho kugira ngo ajye kwisobanura no kwiregura ku byaha yarakurikiranywe ndetse n'ubu agikurikiranyweho atarahamwa n'urukiko twaharamukiye nuko uri kubibona abantu bari bakubise buzuye baje gukurikira ibijyanye n'urubanza rwa Yongwe abamotari bari benshi cyane abanyamakuru bari benshi abaturage bari benshi cyane ariko birangira urubanza rusubitswe n'ubu kugeza kuri ubu ngubu amatariki ntaga aremezwa neza cyane kubera ko hari kuvugwa byinshi bijyanye n'igihe urubanza Yongwe azaza kuburanira bamwe batine kuri 26 abandi batine kuri 6 abandi batine ku wa mbere abandi batine ku wa kabiri kugeza kuri ubu ngubu amakuru agenda muyamenya kuri Max TV uyu munsi ngize amahirwe yo kubona umunyamakuru n'umwe mu banyamakuru bakunze gukurikira no gukora inkuru zijyanye n'ubutabera imanza nyinshi cyane mugenda muhamubona yitwa Emmy nyawe n'umunyamakuru mugenzi wanjye kuri 3D TV arahambona se naje kuburana uje gukurikira imanza uje gukurikira imanza hako nari ntegereje ka kantu ngo yes Aze karakano bitebya. Kari akaze. Umuhungu wa Jaras. Umuhungu wa Jaras wamonye n'umusani. Murebe ingofero aba yambaye. Zigura Venisenk. Yesi shize yari yarishizeho utuntu tw'utudirede. Afite twa tuntu twaba Krisizi nawe. Rero hano turi kugaragara ariya mungu. Kandi abantu bamubona mu mavideo menshi ariko ntibajya bamenya ko ari fils. Ariko fi ugira anniversaire buri yara. Ugira umunsi wo kuvuka. Ariko ubanza avukira rimwe n'umuhungu n'umukobwa we nako. Yese fisi yara savana n'umugore fisi. Urana umone kuri abantu bamwe beshye bakagira ni umwana kandi umugore bamaranye imyaka ibanze yero wakabirira. Na uri aho ngaho wirukanga mu mihanda ya Kigali. Nshaka ibiganiro ngiyewe muri Kigali ngo ndeko nawe. Bizakubyarira se? Wapi? Kandi nzabe. Uzabe byazamo umusaruro. Emi umeze neza se? Ndashima Imana. Umuryango umeze ute? Umuryango wanjye umeze neza fresh sana madamu n'umwana ibintu ni amahoro yego uyu mubona se kuntu mfite itoto bantu ufite fresh ubusa neza mfite itoto kandi ndi proud y'umuryango wanjye nta bintu byadanje ejo n'umukobwa wanjye yari yagize anniversaire y'uwo mwaka y'imyaka ingahe umwaka wow umunsi mwiza w'amavuko ku mukobwa we yitwa kanda akanyenyeri ndagakanda pe ariko no babye umunsi mwiza ngo w'amavuko ngo ku mukobwa we kanda akanyenyeri ahubwo n'abantu badukurikiye bakunda Emmy bakanda akanyenyeri ariko apana kuyigo na gara yanjye nabwo yaba ari umwana wa yarata mubikora ku bushake bwanyu meze neza amafaranga nta kibazo rwose icyo gihe umuntu ubikoze abavuga ati muguriye fanta kubera ko nimba ukubinde ukunda ibintu dukora yes good babiri sawa kandi babiri fresh sana ariko ka kantu ka yes karandaza kugashyiramo dusoza ka yes ase gasobanuye iki gasobanuye yes nyine kwinaze karaka oh yes
Oh, yes, guys. Fata mu buryo bworoshye ari nawe fata mu buryo bukomeye ariko reka tubifate mu buryo buri hagati na hagati kuko nekereza ko Apotre Yongwe ni umuntu munini ubu ni umuntu munini buryo ugeze aho ushinga televiziyo niyo mpamvu banabona ukuntu abantu bari bakubise buri yego ni umuntu munini Yongwe mvuga ko muri showbiz nyarwanda ari umuntu munini ndetse no mu gisate cya gospel ni umuntu munini uretse ko yari yariyambuye ubukozi bw'Imana byarabaye nkanjye umufluence Nese sibyo? Ngira yabikoraga byose. Oya? Buriya erega hari kintu abantu batamenya nako abantu baramenya gutandukanya. Ubu nje nimba ndu mu freelance. Sibyo? Nago ingofero twikireho mwana. Nago ingofero twikireho reke kunyageza iyi kamera ya pizza. Niba nje ndu mu freelance ngomba kubibamo nkabituramo. Ariko nimba uri n'umukozi w'Imana. Yego. Ubu Yongwe nago namuseka. Ahubwo ubuyongwe ni nka kanyafa Imana ibiri ibimucishijeho gato kugira ngo naho ubu ngubu yicaye mwuka wera arimo aramusanga arimo aramwigisha arimo aramubwira ati ibi bintu wari waragiyemo si sawa. Nabonye Claude hano abantu bagiye bavuga bati Claude niwe wagambaniye. Claude ninde? Pastor Claude. Nakareka. Claude nakareka. Ako ubu nimba Antoine Aripa ari umushumba ari umushumba Masasu akaba umushumba Gitwaza akaba umushumba Masengo akaba umushumba sibyo Claude umugira umushumba erega umushumba n'ufite abashumba aba izaragiye umushumba n'ubufite ibyo ashumbye yego ashumbye ndese ashumbye intama z'Imana zihese zo kuri YouTube nese ntabwo wagiye wumva bavuga bati gye natunguwe no kumubona hano ari ntabwo Claude ndamwemera ni pasteur ariko ntabwo ari apote ariko nanone nzamwemera mbwira ngo itorero niri ntabwo kuba witwa none se ubu none nanjye bakakanya nitwa apotre eminyawe Oya unanya nitwa Apotre Minyawe. Ako kantu mujye mukongera. Abantu bajye bakongera Apotre Minyawe. Kuko ni ibintu byoroshye man, ni ibintu byoroshye kwita Apotre ntabwo ari ibintu. Na man, Imana rero uyu munsi niyo mpamvu igenda iracisha. Yego imvura ntabwo iba yoroshye niyo mpamvu ubona turi kugenda twimuka ariko kugira ngo dukomeze tuganire. Twari turi kwibaza twari turi kugenda n'ubundi tuvuga ku bijyanye n'urubanza rwayo ngo uyu munsi rutabaye. Ese wowe urabibona ute eme? Umuntu usanga kuri iki ukurikira inkuru z'ubutabera ku nkuru z'ubutabera reka mubwire rero ibi bintu hari ikintu abantu bitiranye Yongwe nabajije umunyamategeko mu kiganiro nakoranye n'umuntu wari utambutse w'umunyamategeko ambwira ko icya Yongwe yakoze n'ubwesiko kandi koko n'ubwesiko buhanwa n'ingingo y'ijana na mirongo irindwi na gatandatu ijana na mirongo irindwi na gatandatu reka ndebe na kane ubanza oya ndabifite Ano mba nifashishije abanyamategeko nkareba. Kareba uko bimeze. Ijana na mirongo irindwi na kane nibyo. Uri kubyumva mu itegeko rigena ibyaha nyine ni nk'ibi ngibi. Ubwo rero Yongwe nawe nyine ntazaburane nyine abigira ariko ibi bintu biraza guca akajagari. Biraza guca akajagari. Imana mwumbwiye ngo ibi bintu biraza guca akajagari byari bimaze kuba too much ugasanga umupapa afite umuryango uri kubyumva wenda uwo muryango bafite inzozi zo kuzaba bakire agahura n'umupasiteri akamubwira ati bimeze gutya na gutya Imana yambwiye ngo nkorera gutya na gutya Imana hari n'abantu batuye hanze y'u Rwanda nk'aba diaspora kenshi nibo bikunda kubaho ugasanga nk'umu diaspora ari hanze wenda n'umumama cyangwa n'umupapa yabuze nk'urubyaro akabwira umuntu akamubwira akaba ya uyumva ngo umupasiteri ngo ni umukozi w'Imana ngo ni umuhanuzi uwo mupasiteri akamubwira ati mituro bimeze gutya na gutya uri kubyumva uzabona umwana bikara ngira gutya abapasiteri b'iyi minsi bigize nk'abapfumu kandi atari sawa ubu ntabwo kibasha gutandukanya ngo uyu ni umukozi w'Imana w'ukuri uyu ni umukozi w'Imana w'ibinyoma bose nyine irondo ryivanze n'abajura
Nago amenyanga ibi bintu nibi. Kandi nange seriye bisigaye bincanga nkibaze se ndaza kumenya gute umukozi w'Imana ukuri. Birababaje kandi biteye isoni n'agahinda kuba uyu munsi abantu baba bize theology. Aribo baza n'ibintu nakwita ibintu bidasengeye wa mugane reka bari ko mbivuga mu muri yo mvuga. Yego. Niko utashobora kuza ukambira ngo emi kugira ngo uzabone umugore ngo nukuri buma amafaranga. Kandi dore wamubonye nta bitanze. Atava mu isambu yiwe. Ariko bikubira kariye muse. Oya mwana ibi bintu birababaje mwana. Erega hari abantu benshi bari bimitungo yabo bakanagurisha. Kuko uyu munsi abakozi b'Imana bihinduye nk'ama betting nk'inzu z'ama betting. Nese ntabwo uje ubona muri comment abantu benshi cyane bavuga bati yongwa ari kurengana iki ntago ari cyacyo cyo kimufunga ahubwo wenda shobora kuba harimo Sanova Payne. Oya wenda ntago ngiyewe nzi ibyo amategeko ateganya cyangwa se n'ibyo amategeko avuga. Amategeko avuga iki? Ntago nshobora kwinjira wenda ngo menye ngo ibi bintu bimeze gutya. Ariko singuyo begi man. Nguyo namwe barabashaka. Komeza. Uri kumva nago nzi icyo itegeko wenda rivuga kuri ibi bintu ariko ukurikije iriya video ukayireba. Iranikusa. Begi man shiceka ngo. Yavuze ngo iki? Yaravuze ngo niba ushaka umugore. Sibyo? Yego. Zanituro. Niba ushaka imodoka. Niba ushaka visa. Barabuze uburyo wubaka. Niba warabuze uburyo wubaka. Wowe iyo ofisi ugiye gutanga niyo mu gihugu cyo cyahe. Tuvugisha ukuri. Cyo muri Kanada. Reka n'abaturage wenda reka nanone ngarukire yongwa. Wowe umuntu arakubwira ngo uzana amafaranga ngo w'iki kintu. Ni ambasaderi w'icyo gihugu. Ni perezida w'icyo gihugu. Ni ari muri njyanama ifata imyanzuro y'abantu bari buze muri icyo gihugu iyo visa agiye kuguha. Visa bagiye kugwa ni yahe niyo mu kiye gihugu pizo. Amaye ntago biba byoroshye. Ah nyine mbwiza ukuri. Niyo mu gihugu bagusezeranije. Ngozana amafaranga ngo uhi modoka. None se mada kurumva ari ubuntu bw'Imana cyangwa iyo mada kurabu yiguze. Ahubwo si Imana. Erega ni Imana rero bayifata ku nitari. Imana iduha ibintu dukwiriye kubona mu gihe cyanyacyo. Singuriya. Imana rero none singuriya. Wasanga ari we nyiri igipangu. Kandi bibaho. Ugasanga ko ari agapusi ariko ka nyiri igipangu. Imana ugasanga buriya yaraje kureba ibyo ari byo. Ibyo ari byo. Mu isura y'ipusi. Uri kumva nibyo ndi kuvuga. Imana rero iduhereza ibintu byacu. Mu gihe cyanyacyo mu gihe ibona ko ibyo bintu bikwiriye. Yego. Ntabwo Imana iguhereza ibintu ngakira ngo kuko ngo kanaka yavuze ntabwo ibintu bishoboka. Yego. Bivuze ngo ubwo tuzamenya ibyo yongwa azaburana ryari ngira ngo abantu bose bari kudukurikira n'abari hano bose bari kuza. Yongwa ashobora no kuburana ejo. Kuki byagizwe ibanga se cyane? Yongwa ashobora kuburana ejo. Yongwa nataburana ejo azaburana ku wa kane. Abantu bari kubabwira ngo ku itariki esheshatu. Niba bafata imyanzuro z'ukwezi gutaha. Z'ukwezi gutaha. Abandi bati ni kuwa mbere. Maya? Ninde wavuze ngo ni kuwa mbere? Claude. Claude se akora mu rukiko. Pastor Claude se ntibabonaga. Oya. Claude ntagakora mu rukiko. Kandi reka mbwire Claude muha ka message. Nubwo nduta, ubu nanjye ndi umupapa. Hari ibyo nakora n'ibyo ntakora. Nawe umuntu ufite umuryango ufite n'umudamu ufite n'abana bakuru kubera iki korode utuntu twose twacitse atugaragaramo utuntu twose ngaho uyu baramusambanyije ngaho uyu nguyu baba bamufunze ngaho uyu nguyu bya kubera icyo tuntu atugaragara ngiyeko reka mbere reka nkurekure wigire gukora ibigana ariko mbere yuko nkurekura abantu ntabwo baza ubwo surandekwi cyangwa turakomeye abantu ntabwo baza kunyorohera nkurekuye utadushyiriyeho umucyo kuri iki ngiki nacyo ku bantu abantu barabizi yuko usanzwe uri umunyamakuru ukorana na Jean Paul Nkundineza ni umunyamakuru mukora mu kigo kimwe ni umunyamakuru musanzwe mukorana kugeza kuri ubu ngubu uyu ni umunsi ubwo wa kabiri yitabye urwego rw'ubugenzacyaha RIB ku bakunzi be n'abasanzwe bakunda ibiganiro asanzwe akora n'ibyo musanzwe mukorana kuri 3D TV kugeza kuri ubu ngubu hari abatazi ukuntu ameze nonaha ameze neza rega aha nari ni mu gihugu kandi aha nari hari abantu sibyo Jean Paul
ameze neza niko mbitekereza niko mbitekereza ameze neza ntekereza ko nyine nuko nyine yego n'amakuru se ye yandi yarenze kuyo nayo wenda reka dutegereze rega buri ya makuru ufite wabonye yaribu nanje niyo mfite ntago kase n'umuntu mukora n'abantu bavuga ati wenda hari oya reka ibi bintu tubiharire banyirabyo tubiharire banyirabyo kubera ko nyine naho byageze ariko urumva meze neza ndumva meze neza wari ndumva meze neza cyane wariye kabisa wakiriye gute itabwa muri yombi ry'umunyamakuru mugenzi wawe ndetse munahuriye mu kigo kimwe nago none zirumva nabyakira gute nago kase nago navuga ngo ndabyishimiye kandi nanone nago navuga ngo birambabaje sibyo kubera ko nyine iyo umuntu yakoze icyaha nimba amategeko nyine abona ko yakoze icyaha ubwo icyaha yaragikoze uri kubyumva kandi nababara ntababara nge nta kindi kintu nyine nshobora kuba narenzaho yego ntawe nyine navuga ngo byarambabaje ngo oya ntaba mbeshye kashire ntaba mbeshye mvuze ngo byara nyine birambabaza biraho nkuko nyine umuntu wese mukorana mu kigo yahura n'ikibazo uri kubyumva nyine ukumva mu mutima ntago ushimye kuko ububuze elema ni nkuko nyine ubuvunikishije umukinnyi abakinnyi mu kibuga iyo umukinnyi avunitse mugenzi we badakina wenda ku mwanya umwe arababara aravuga ati tubuze elema ariko wa undi bakina ku mwanya umwe ashobora kubabara kandi Jean Paul ntabwo dukora inkuru zimwe Jean Paul akora inkuru z'ubutabera ngiye nkakora inkuru ari no mu bantu rwose batumiye uyu munsi inkuru z'ubutabera uyu munsi abantu rwose basigaye bajya kuzikora pe ariko akwiye credit ni ibintu byo kumushimira akwiye credit kubera yuko ntagaba nuba abaturage basigaye bavuga ati twa reka nshimire Mutesi Scovia nshimire n'umuntu witwa Jean Paul Nkundi neza nabantu batumye nyine nabantu bakanguka bakavuga nga ese inkuru z'ubutabera abantu bazikurikirana nekereza ko uyu munsi ku rwego rwa Prince Kid iyo aba bantu baza kuba bataratangiye gukora izi inkuru z'ubutabera n'uburyo uzareba urubanza rwa Prince Kid uburyo rwitabiriwe uzareba uburyo urubanza rwa Jojo rwitabiriwe uzareba uburyo urubanza rwa Ndimbata abantu bagiye ku rukavaringa uzarebe nyine imanzi z'aba bantu uri kubyumva ahubwo reka mbone none sebe n'abanyamakuru noneho cyangwa n'abaturage bahumuke nibatwegere niba koko ari urubanza afite yumva yararenganiyemo tuze dukurikirane izimanza sibyo se tuzikurikirane n'abaturage babimenye hari igihe umuturage umwe ashobora kurenganira hariye ariko kubera ko hari itangazamakuru ibintu bye bigakemuka se hari ibibazo se byinshi bikemukira mu itangazamakuru kubera ko itangazamakuru rihari ryabivuzeho rero reka nshimire aba bantu Jean Paul Nkundi neza na Scovia yego n'abantu natwe baradutinye batwereka ko nyine bishoboka ahubwo inzego zibishinzwe nibatwemerere dukorane nibatugore gutariza inkuru batureke nyine dukorane ariko natwe abanyamakuru tumenye ngo aha niho tugarukira kandi aha nituharenga tumenye ko amategeko ari butugonga dukorane n'inzego yego nibyo biba bisa kuri icyo ngicyo abantu bagiye bavuga bati Jean Paul yararengereye abandi bati Jean Paul ibyo yakoze ni umwuga nta kurengera kurimo nk'umuntu baba bari hamwe hafi ndetse nawe usanzwe ukora zino nkuru wowe mu mboni ya Eminyawe oya nta mboni mfite kandi nyibona nayo oya reka ibyo tubyiye nta mboni mfite banyarwanda mu ndebe gutye mfite ariko iyo nayo namboni mfite namboni mfite ko numva ushaka kunzanisha imboni ntayo kuri kesi ya Jean Paul namboni mfite opera abafana ariko sha namboni mfite ntayo kubera iki ntayo kubera cyangwa aho wiyambuye imboni ntayo mfite shadiyorere yego nkubwire wowe imboni yawe ni iyihe noneho nanjye kugira ngo nkubwire yanjye wibuke ko ibintu dukora ni bimwe noneho wowe kase imboni yawe ku bya Jean Paul ni iyi imboni yanjye njyewe imboni yanjye si ubu niyihera
Ako zanyicaze nanje kuri 3. Oya, imboni ni yihe. Waje kunyicaza ku mugoroba. Ubaye cisema kwicaza, reka nkwicaze iwawe. Nabwo nza uzaza tuganire. Wowe imboni yawe ni yihe? Elise yumiwe. Imboni yawe. Imboni yawe ni yihe? Ware tukazanyicaza kuri nkagira amahirwe yo kwicara ari yane rwose. Kase reka nkubwire, reka nje nshimire n'abantu bakurikirana n'ibintu dukora. Ariko banamenye ko nakazi dukora karagoye. Yego. Blada buriya iyo mvuye mu rugo madame wanjye bavuga ati uyu munsi nutahanda shima imana dukora akazi kagoye akazi kacu dukora karagoye kandi akazi kacu karadusaba kubona iby'ukuri nituvuga ukuri yego iki kintu uri kubyumva sinzi nimba cyumvishe akazi kacu karadusaba kubona iby'ukuri tuguce ku ruhande ukuri tuguceceke tukwihorera aba bigoye. Sibyo se? Ubu se ho ibyo ubonye byose urabivuga? Ijwe. Ntago bivuga kandi ntibiza gukuraho uko ibyo wabonye ari ukuri. None se nge nigire pastor mvuge ngo Imana iranyeretse. Ngo Imana iravuze ngo oye. Kubera ko justice y'Imana iba mu ijuru umu pastor wese uri buze akavuga ngo Imana iranyeretse kandi Imana itamweretse hari igihe kizagera akabibazo sibyo se ubu nka justice y'Imana kuri yongwe nibi bihari gucamo Imana igereye ikagukubita akanyafu kandi ikagukubita akanyafu itakurenganyije ariko justice yo mwisi muri rusange hari gihe igukubita akanyafu cyangwa ikagukubita ikinyafu cyangwa ikagukubita ikibanda itakurenganyije cyangwa ikurenganyije niko bigenda Emi narindi gukurikira kuri narindi kurira kuri status yawe Prince Kid bari kumusomera ukimara kubyumva mbona ushyizeho utuntu turira wana wararize nararize none uze nkube nyine nararize cyane nararize rwose ariko wasubiye mu magambo nakubwiye ukuri tubona n'ukuguca ku ruhande sibyo se kubera iki warize ariko baca umugani mu kinyarwanda ngo ikinyoma kirihuta ukuri kukaza gusodoka ariko kukaba ukuri reka ibyo bintu rero tubyihorere nararize warijijwe n'iki amfite amarangamutima y'akababara rya biterwa n'ahantu hari abantu bategereza yuko ngo abanyamakuru nta mutima tugira turawugira none se tutagira umutima nagira umutima ntabwo nashaka umugore nta nubwo nabyara bakagira ngo abantu n'ibisimba ntabwo turi ibisimba kuba dufite imikoro turi abantu dufite amarangamutima ntabwo bitwambura ubumuntu no yego kandi reka mbabwire mwa bantu mwe abanyamakuru tubona byinshi tubona byinshi kandi n'ukuri guhari tukabona byinshi uri kubisa gatima mushiki wa The Ben ni wabonye ikiganiro akoze kwa Sabe ntiyavuze ngo ese ko twatanze ikirego abandi bagatanga ibirego ibyabo bigahita byihuta biba byaragenze gute reka ibyo bintu tunabivemo twigire mu bindi tujye mu wowe nashaka ahubwo ngiye kumenya urumva abantu babibonye hari akantu kaba gakubisana ku marangamutima ugatekereza bigahita bituma urira wewe wari amarangamutima yarakoze hati yari aho nyine aho yarakoze niki wari utekereje ukumva Noya. Ikintu nari ntekereje reka nkubwire. Nari ntekereje risa. Risa. Ubwo nawe uhite wiha impamvu nari ntekereje risa. Yego ariko abadukurikiye bashobora kuba batari buze kwita bayumva. Kubera icyo rutekereje. Nari mfite ari message y'umuntu. Mfite kuri WhatsApp. Ni umukobwa ariko sindi buvuga izina rye yaranyandikiye arihera no ambwira ngo eme n'ubu uyu munsi yaranditse ngo eme sinkubeshye sinkirya cause of
ikibazo cya kid nubwo namuzi basi muzanjyane musuhuze singuye yaramamagaye sinibuka sinzi nani ijwi rye riri rero wiyuze si umuntu n'umuntu nanjye kandi ndi umuntu kubera icyo ari kunyambura amarangamutima yanjye wowe urinda unyambura amarangamutima kandi imana indemo yaramaye amarangamutima ngomba kugira kubera iki yego akazi dukora karaguye kandi karavuna urutekereje iki kurera isa waravuze ati wenda kidi bagiye kugufunga aramusize none se ubu njyewe ubu baramutse aka kanya bambwiye ati turi wenda ushobora njyewe kutangirira imbabazi njyewe se oya reka wenda undi muntu wenda umuntu exe oya wivuga ngo wowe none se wowe urankunze cyane nise emi no ubaka kandi ushobora kuba dukoze iki kiganiro ereka abacu umugani mu kinyarwanda ngo umunyarwanda guhamwiriwe kandi yakwiriweho umunyarwanda guhamwiriwe yakwiriweho jihadare kamaje kunyigisha imigani myinshi bagacuye n'undi mugani mu kinyarwanda ngo cira mu gacuma haryohora urayi rero uyu munsi dushaka turi gukorana ikiganiro ariko bikarangira wenda uri mu modoka imwe na Big Man na Camarade nande ugasanga mukwiye ati kiriya cya Emi ni igikaritasi nibyo by'abantu bishobora kuko wowe ushobora kutababara ariko ndashobora kubabara ariko ntubabarire njye ukababarira umwana wanjye yego nene se wageze ngo ni hari abandi bantu bishimiye yuko yongwa atabwa muri yombi yego bakabyishimira kandi bakumva baranyuzwe mu mitima yabo yego kandi n'ubundi bitari buze guhindura ko ahantu aba ariwe nyine ari kwayongwe niwe yego ari kwayongwe ariwe ntabwo biba byoroshye hanyuma naze mutere wagwana fandeti ati kise aha se ni wa yego wabagenda bareba umutekano bari ababyeyi hanyuma turi kugenda tugana no ku musozo emi utekereza iki ku nkuru z'ubutabera hari igihe abantu bavuga bati abanyamakuru barakabya abandi bati bakaba ari akazi kabo niko zigomba gukorwa tusoreza kuri icyo ntago mu nkuru z'ubutabera dukabya uko ni igitangaje reka mbashimire cyane shimire Emi shimire namwe mwese kandi tubanye mu kiganiro kamara bitetse namutima mwe bro dufashe gato yitubwire mutubwire uko wakiriye uyu munsi waramukiye aha ngaha yongwe yaraje kuburanira ntabwo twamubonye abantu bababaye abandi aba bantu bari bakubise buzuye yagenze bitindi iki cyatumye urubanza uyu munsi uri usubikwa ku makuru wa vanya habayeho poor communication cyane cyane mu bitangazamakuru bivugwa yuko uwitwa Pastor Claude ariwe watangaje izi nkuru kandi mwese muramuzi nta bintu byinshi nabivugaho rero Pastor Claude niwe watangaje ko Pastor Claude ngo niwe wari wabwiye abanyamakuru yuko yongwe ari buburane uyu munsi nk'uko tubizi iyo umuntu ari kuri ribu aregerwa ubushinjacyaha ni iminsi itanu nyuma y'iminsi itanu rero uza muri parike ukabazwa iyo umajije kubazwa sikwemeze iyo umajije kubazwa utegereza iminsi itanu muri iyo minsi itanu nibwo bakubwira niba bakuregeye urukiko cyangwa ugasohoka ugataha bivuze ngo rero iyo minsi yose Apotre Yongwe Harerimana Joseph yamajije kuyirenga ndetse ubahaye kuri station hanyuma rero gatano katanga uve muri contre jour kuri kino gice iyo bimeze gutyo rero bakimara kukuregera urukiko uba ugomba gutegereza igihe kingana byibura n'iminsi icumi kugira ngo dosiye yawe igerweho yego bivuze ngo amakuru njyewe mfite nuko azaburana itariki 23 z'uku kwezi ubwo ni kuwa mbere rero nabyakiriye gutyo neza kandi nshimira ubutabera bw'u Rwanda bukora neza nubwo bakunze kuvuga yuko harimo ubutinde bwo kuburanisha imanza zimwe na zimwe ariko ibindi byose ni sawa ariko se koko ngo ni Claude ngo wamugambaniyera ngo ni Claude wamugambaniye koko Claude
Okay. Claude nkuko mubizi mwese arahubuka. Urumva? Ariko nibaza Claude atagambanira yongwe kuko Claude nawe numwe mu batunzwe n'amafaranga ya yongwe. Yongwe yaramutunze. Wagambanira wagambanira umuntu kugurira icyayi se cyangwa ukwishyurira essence wabuze ukuva hiryiriya mu ntara. Ebara ntago biba byoroshye. Ntago byoroshye. Ahubwo Claude impamvu agarukwaho cyane ni umwe mu bantu bivugwa yuko bakwirakwije ibijyanye no gusansibiza abantu ngo batange contribution bikaba binavugwa yuko ngo hari amafaranga yabacisha ku ruhande ibyo nabyo ntago turabimenya tuzabimenya yego reka nkureke twitahire twigere kuri Dynamic Show Dynamic Show abantu mwese mukande subscribe boka ese kuki nkwereza link munkire muri community rubikore kandi wumva noneho ukaba n'umukameramani wawe umukameramani wakambira ngo hari banyagiso twavuganye ngo hari banuze ukanyomya ngo nawe ngo ubaze kandi wumva mbwiye abantu badukurikira ngo bajye kuri the Dynamic Show unampini ngira asimaye ikiganiro na kabisa urabikora nta kibazo kabisa pizo n'utabikora nshimire kandi n'abakunzi ba Max TV nabonye waragize abasabu ijana ibihumbi ijana nizere yuko mu minsi iri imbere uri bugire miliyoni mu minsi iri imbere bakomeze badukurikire badukunde ndamushimiye cyane kamarade nshimiye cyane na Aime ndetse nabashimiye cyane namwe mwese twatubanye muri kino kiganiro of course cast episode that's my name kabum.